Reka mfata umwanya bashimire mwibwe dukomeza kubana mu buzima bwa buri munsi. Uyu ni Umutako TV, muri kumwe ni MC Seti nk'uko bisanzwe. Tubafitiye inkuru tugezeho mu masaha ashize, inkuru y'incamugongo, inkuru ibabaje cyane, inkuru yababaje abanyarwanda bose muri rusange ndetse n'abari hanze yarwo. Iyi nkuru akaba ari inkuru y'incamugongo, bivugwa yuko umuhanzi Tuyishimire Joshua, ngira ngo muramuzi, yakunzwe n'abantu benshi muri rusange, azwi ku izina rya Jay Polly. Yarazwe ku izina rya Jay Polly, ubu tuvugana aho tuvukira, yitabye Imana arwaye. Yararwariye mu bitaro bya Muhima i Kigali. Umuraperi Jay Polly uri mu bubatse injyana ya hip hop ikaryohera cyane abanyarwanda n'abumva ururimi rw'ikinyarwanda, aravugwa ko yahitanywe n'uburwayi aho yari arwariye mu bitaro bya Muhima. Amakuru avugwa ko Jay Polly yajyanywe mu bitaro mu masaha y'ijoro akakirwa. Ahakirirwa indembe. Inkuru irababaje cyane. Ahita yitaba Imana mu masaha y'igitondo cyo kuri uyu wa kane, nibwo inkuru y'urupfu rwe yatangiye gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga. Gusa urwego rw'igihugu rushinzwe ifungwa n'abagororwa nirwagira icyo rubivugaho. Mukuru wa Jay Polly Uwera Jean Maurice yemereye igihe ko murumuna we. Aya makuru ndimo kubahana amakuru ari ku gihe. Muri iki gitondo rero cyo kuri wa kane, nibwo murumuna wa Jay Polly witwa Uwera Jean Maurice yemereye igihe ko mukuru wa Jay Polly witwa Uwera Jean Maurice yemereye igihe ko murumuna we yitabye Imana, agira ati Polly yapfuye ngo yaguye mu bitaro bya Muhima. Sinzi icyo yari arwaye kuko ku wa mbere twavuganye ari muzima. Tuyishimire Joshua benshi bamenye nka Jay Polly, yari umuraperi ukomeye. Jay Polly yapfuye afunzwe kuko ku wa 26 Mata uyu mwaka, na bagenzi be 11 ngira ngo mwarabibonye barimo na murumuna we, batawe muri yombi bari mu rugo rwe Kibagabaga, aho bivugwa ko polisi yasanze banywa ibiyobyabwenge harimo urumogi, banarenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19. Nyuma yo kugezwa imbere y'amategeko, nibwo kuwa 11 Kamena 2021 uyu mwaka turimo, urukiko rwisumbuye rwa Gasabo rwashimangiye icyemezo cy'urukiko rw'ibanze rwa Gasabo cyo gufunga Jay Polly n'abo bareganwa iminsi 30 y'agateganyo, mu gihe hari hagiye kusanywa ibimenyetso urubanza mu mizi rwa Jay Polly na bagenzi be rwagombaga kuzatangira
ku itariki ebyiri ukuboza 2021 uyu mwaka turimo ariko atabarutse arara inkuru nanjye ubwanjye ntabwo byoroshye ariko atabarutse kare Jay Polly yavutse ku itariki 5 Nyakanga umwaka w'igihumbi kimwe 1988 avukira igikondo mu mujyi wa Kigali nubwo hari abavuga ko yaba yaravukiye mu Kinigi ho mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru mu bwana bwe Jay Polly bivugwa ko yabaga mu bwana bwe bivugwa ko Jay Polly yabaga I Butare mu karere ka Huye kuririmba Jay Polly abikomora ku mubyeyi we muri mati niho yari yarakuye iyo nganzo yo kuririmba waririmbaga muri korali Hoziana muri ADEPR Gacinjiro ibyo byatumye uyu muraperi nawe aririmba muri korali y'abana Jay Polly yakuze akunda injyana ya hip hop ibikomo abikomora kuri mukuru we witwa Maurice usanzwe ari umunyamakuru kuri RBA mu mwaka wa 2002 Jay Polly ageza mu mwaka wa 6 mu mwaka wa 2002 Jay Polly ageze mu mwaka wa 6 w'amashuri abanza nibwo yagiye mu itsinda rya muzika ryabo biganaga imbyino zigezweho danse moderne yitwaga Back Powers muri 2003 Jay Polly ageze muri SK nibwo yahuye na Green P kubera ukuntu yari azi kubyina byatumye bakomeza gukorana umwaka wakurikiyeho nibwo afatanyije na Green P PLG washinze itsinda baryita G5 icyo gihe bandika indirimbo batangira no kujya muri studio ya TFP yakoreragamo uwitwa Bizbi ari naho bakoreye indirimbo ya mbere bise Nakupenda yari ikozwe mu njyana ya R&B muri 2004 nibwo Jay Polly na Green P na PLG bakoze indirimbo ikozwe mu njyana ya rap bayita hip hop game uburyo Jay Polly yinjiye muri Tuff Gang kubera ko yari amaze kubona ko afite impano yo kwandika indirimbo we na mugenzi we Green P baje guhura na Lick Lick watunganyaga indirimbo muri icyo gihe muri studio yitwaga Zero on B ikorera ku Kicukiro yumvise ukuntu baririmba abahuza na Bulldog nuko iryo tsinda ryaje kuvuka zimwe mu ndirimbo bakoze ariko nizamenyekana ni Mane yakozwe na Jay Polly Green P akora iyo yise Nyumvira naho Bulldog akora iyitwa Abirabura impamvu izi ndirimbo zitamenyekanye
byagiye biterwa n'uko amajwi yazo wasangaga atameze neza kubera ikibazo cy'ibyuma byabaga bitameze neza. Gusa Rikiriki wabazamuye agiye muri studio ya F2K nibwo batangiye gukora indirimbo ndetse zirakundwa. Izo ni nka Kwicuma, Target, Ku Mutwe n'izindi. Aba baje guhura na Pifra wari umaze igihe atari mu Rwanda, abaye umwe mu baraperi bayagize itsinda rya Tuff Gangs, kuko nawe yakoraga injyana ya hip hop. Nyuma yaho nibwo Fireman nawe yaje kuza kwiyunga nabo, kuko yari asanzwe ari inshuti magara ya Bulldog, kandi akaba yarakoreshaga injyana ya R&B bamwita Akon. Pifra nabwo yaje gukomezanya na Tuff Gang kubera gushwana na bagenzi be. Kubera ko Jay Polly yize ibijyanye n'ubukorikori, yaje kuba umwe mu banyamuryango ba Ivuka, ishyirahamwe ry'abanyabugeni ryakoreraga ku Kacyiru. Mu mwaka wa 2009 biba ngombwa ko amara amezi 6 aba i Rubavu akorera muri atelier ya Ivuka, aho yakoreraga akazi ko gushushanya. Jay Polly yagiye akora indirimbo zigakundwa muri zo harimo Akanyarira Jisho, Ndacyariho Ndahumeka, ndetse byaje kumuha n'amahirwe yo kujya mu marushanwa ya Primus Guma Guma Superstar. Muri 2011 nibwo Jay Polly yatorewe kujya mu marushanwa ya Primus Guma Guma Superstar, ariko niyegukana umwanya wa mbere kuko waje gutwara Tom Close. Mu mwaka wa 2012 Jay Polly yabaye uwa kabiri akurikiye King James wegukanye irushanwa rya Primus Guma Guma Superstar. 2013 nibwo Jay Polly yatutse abanyamakuru aho yavuze ko kaminuza ziri gusohora amadebe bituma atabasha kuba umwe mu bahanzi bitabiriye amarushanwa ya Primus Guma Guma Superstar. Nyuma Jay Polly yaje gutumira abanyamakuru yiyumvagamo biganjemo abakora ku maradiyo abasaba imbabazi. Gusa byaje kuvugwa ko hari icyari kibyihishe inyuma, kuko ngo icyo yari agamije kwari ukugira ngo izina rye rizagaragare mu marushanwa ya Primus Guma Guma Superstar yari iteganyijwe mu mwaka wa 2014, ndetse biramuhira kuko ari we waje ku mwanya wa mbere. Mu mwaka wa 2014 Jay Polly yari abaye umwe mu bahanzi 10 bitabiriye amarushanwa ya Primus Guma Guma Superstar, ndetse agenda yerekana ko ashoboye.
mu ntara zose z'u Rwanda aho yagaragaye ko akunzwe kurusha abo bahanganye aratsinda. Nyuma y'uko kwamamara cyane, Jay Polly yatangiye kuba inshuti ya Gereza. Aho ku itariki enye Kamena 2018, Jay Polly yatawe muri yombi ajya gufungirwa muri kasho ya Remera mu mujyi wa Kigali, nyuma y'uko abaturanyi be batabaje inzego zishinzwe umutekano ubwo bumvaga akubita umugore we. Icyo gihe Jay Polly yemeye ibyo ashinjwa byose, avuga ko yabitewe n'ubusinzi, anabisabira imbabazi. Ariyo mpamvu tariki ya 24 Kanama 2018 urukiko rw'ibanze rwa Gasabo rwafashe umwanzuro wo kumukatira igifungo cy'amezi 5. Yaje gufungurwa tariki ya mbere Mutarama 2019. Jay Polly yitabye Imana afite imyaka 33 y'amavuko. Turacyashakisha amakuru ku burwayi bwe kugira tumenye neza niki cyahitanye Jay Polly. Uyu ni Mitako TV. Nizere ko aho muri hose mukomeje kugubwa neza. Wowe utameze neza, ejo ushobora kuba umeze neza, nawe umeze neza. Tugerageze gukorana buri kimwe cyose ubunyangamugayo n'umuco. Jay Polly, Imana imwakire mu bayo kandi muhe iruhuko ridashira. Kimwe muri kumwe ni MC7.